iyo umugore arangiza bimera bite? Amera nk'uwuzuye umwuka wera. Yitwa Kiyange Anda. Afite abahungu babiri umwe afite imyaka 19 undi afite 18. Hanyuma ndashaka kubabwira ibimenyetso bike bigaragaza ko mugenzi wawe mukundana muri inshuti kandi muri inshuti magana. Icyambere ni ukuba mushobora gusengera akazi mugana gusenga. Abantu benshi bafite imana urusengero rimwe twayifiteho. Umunsi nawe unanga akagero k'umudiyakoni umwe mu itorero rusengeramo bahinduriye akantu ku rusengero, hanyuma tugiye gutangira iteraniro muri umudiyakoni ngo aze asenge dutangira iteraniro. Biri inyuma kugera hano yahageze hano imyenda y'abayamani kandi bazafite igihe kibazo. Baza umudamu we gusoza n'amaze umugabo wawe afite ubuhe kuba ntabwo ari umuntu ntacyo akwaye cyakora wayo nari muzigize rapeti amaranye imyaka 28 ugategura gusasira. Rero birashoboka ko abantu bamwe bafite imana hano ari igitaba wabonye. Ese iwanyu gusengera hamwe muri abantu basengera icyifuzo muri hamwe. Madamu wawe wamwaturira intege ntiwagize, hanyuma se we yakwatira. Ufite abahungu b'abasore 19 18. Imwe mu bintu bikora ku mutima iyo mbonye agakambira ngo papa ngo murumva ufite intege nke kugira ngo usenge. Burya bwose umusore wo kuri iyi myaka yanizera kandi wawe. Icyo rero mbabwire, dukwiye kuba dusengerana. Nta wundi muntu ugukunda yagusengera mu buryo bwiza nk'uwo mubana, ariko bishoboka gusa iyo mukundana muri inshuti kaba inshuti. Ikindi ni ukuganira mu ijambo ry'Imana. Bibiliya yanditse mu buryo yanditsemo imigisha, amasezerano, amahame na kirazira. Dukwiye kuba dushobora kuganira mu ijambo ry'Imana. Niko muzamenya amasezerano y'urugo rwanyu, niko muzamenya ibyo mukwiye kwitondera. Ni byiza ko muba muganira ku ijambo ry'Imana. Ikindi ni ugufatira imyanzuro hamwe. N'abatekereza umugabo yatahanye imodoka muri urwo rugo batarigeze baganira ko hari icyifuzo cy'imodoka, cyangwa se akumva yaguze inzu ahantu cyangwa se isa. Wabikora wese, yaba umugabo yaba umugore, kuri wese ikintu cyiza. Ni byiza ko mufatira imyanzuro hamwe irebana. Ibyo bigaragaza ko mukundana kandi mukaba muri inshuti kandi mukaba inshuti magana. Ntabwo nzi wari ukuntu mubigenza, ariko hari umugabo umwe w'inshuti yanjye yaguze inzu ya miliyoni 100 arabibwira, hanyuma icyambabaza usanga umugore we ntabizi. Afite abana beza bane, rero ukabona bashimishije pe. Ariko ikibabaje aramutse apfuye abana be ntibamenye umutungo wa se ahubwo. Ibyo bintu biraba muri 2024. Ase gusezeranye yaba hari na marene yaba n'abageni bakwiye kujya bicara bagatekereza ku cyo bagiye gukora, kubera ko niba tubyara abana tutazabasha kwitaho mu bice byose, tuzahava tubyara Kayini kandi twikoroza. Iyo twaguze umuceri tukishyura minerivare, ukaba uzi ko umwana afite ahantu utawumva uri umugabo, ibyo bintu ni byiza ariko biri mu gice kimwe. Ariko reka mufashe kwitekereza. Uribuka Kazungu wishe abantu bakanabagira. Ibaze nk'ubu papa wa Kazungu na mama wa Kazungu ukuntu bamerewe mu mutima bazi ko babyaye umwana w'umukiri.
noneho mutekereze pasiteri yabasezeranyije nawe ukora ibaze gusezeranya abantu bakazabyara perezida wa Hamas cyangwa bakabyara Bin Laden. Niba tudashobora kwita ku mwana mu gice gitatu tuzaba tubyara ibyihebe tutabizi, kubera ko tuzi kwita ku mwana mu buryo bukwiriye. Kamoni baba bakabyara, hari abantu nka batandatu cyangwa barindwi ugomba kureba mukaganira byimbitse mbere yo gusama. Uwa mbere umuganga. Ibihugu biteye imbere buri muntu wese aba afite umuganga we, byibuze rimwe mu mezi atatu araguhamagara muri kabiri akakubwira ngo ngwino, agakora full check up, nta hamwe yakubabaza. Twe hano umuntu ajya kwivuza kanseri igeze ku rwego rwa 4 ntacyo bakikumanya, kandi iyo ukora check up buri gihe bari kuzana icyo bakufasha utaragera ahantu hakomeye. Akenshi hano abadamu nibo bajya kwipimisha inkondo y'umuntu, abagabo ntabwo tuzi ko tugira prostate, kandi prostate igira kanseri kumwe n'inkondo y'umuntu, ariko iyo twumva tumeze neza ntawajya kwa muganga. None niba ugiye kubyara utazi amarere ufite, utazi rezisi zawe, utazi ikintu na kimwe, ko leta yaduhaye amahirwe bitwereka ikabareba ibintu byinshi twakwize kwikunda ko. Uwa kabiri ugomba kureba ni pasiteri wawe. Niba ushobora kubyara umwana ufite amareji akaba uruhererekane mu gisekuru, utekereza ko ingeso zakunaniye umwana watazaza. Noneho ukuntu bimeze, hari ukuntu papa aba aca hirya agacima umugore we agatabwira abana muzaba abana beza, ukaba wiherera hirya ukabesha, ukabwira umwana wawe bazamumya, ntabwo biva. Ibyo twigisha n'ibyo turirimba si ibyo bihindura abantu, ni umwuka ubiherera. Ingeso wabahishe hirya nizo zizabafata, ubishaka cyangwa utabishaka. Bayasana kwigisha uburere bw'umwana ndabibutse, tuzabikomeza rwose. Ikindi kigaragaza ko muri inshuti ni ugushaka umutungo no kuwukoresha. Ikindi nanone ni ukuganira ku cyerekezo cy'urugo. Urugo ni mugenzi wawe akungirije, ndavuga ni umugabo niba ari we yahisemo k'umutwe, ubona kuzi itegeko rivuga umugenzi wawe akungirije. Niba akungirije rero ukwiye kumwereka ibintu byose. Mwabonye ko akenshi umugabo agize ibyaha, umuryango ugize ibyaha, umugabo yitaba Imana. Mwabonye ko umudamu abura ahera, bizinesi igipfa, ibintu byose bigahita byanira kuko ntanakigeze amubwira. Ni byiza ko muganira ku cyerekezo cy'urugo kandi mu gihe kirambye. Ikindi nanone ni ukurinda ubucuti magara bukagumaho, kubera ibitero bishobora kuva hanze y'urugo. Ntabwo nabona ukuntu babwira. Uruzi ko ushobora kwakira umukozi muri kampani yawe ugahita uhomba ugasubira ku isuku. Uruzi ko ushobora kwakira umukozi wo mu rugo mukarara mujyana n'umugore wawe cyangwa umugabo wawe kubera mwakira umukozi wasakanye mu rugo. Ni byiza ko mwiga kurinda ubucuti, mukarwanira intambara hamwe, mukirinda ibitero aho byaza bivuye ariho hose. Ikindi nanone ni byiza guteza imbere ibyiza biri kuri mugenzi wawe. Nta muntu uvuga ko uruhanga afite nk'intege nke. Abahanga bavuga ko umuntu uri smart agizwe no kwibesha 70%. Fata 70 ugereke amaso ya Satani, ugereke ibibazo waciyemo n'ibikomere wakuyemo n'ubumenyi buke, umuntu asigara ari banga. Ubwibone tubukurwe kumva ko ari gukora ibintu neza. Ntekereza ko ni byiza guteza imbere byiza biri kuri mugenzi wawe utaguhora gucirana imanza. Hanyuma ikindi ni ukwiga kuvuga amagambo meza. Bambaye neza, batetse neza, abahungu bacu turiho turabatoza gukora imirimo yose.
noneho rimwe umuhungu wacu w'imfura yaratetse ashobore kuba yararangaye irashirira, noneho ahitambira kuva urumva nyine ko mu byancitse mubabarire, ubona afite nk'igihumbi, ndamukurura ndamuhobera ndamubwira ati bene ikintu cya mbere ngushimire ni inisiyative yatumye ujya mu gikoni. Kuba umwana w'umusore nkawe ashobora guteka ni ikintu cyiza. Iminsi yose yabanje watetse neza kandi n'ejo bizaba ari byiza kuruta uyu munsi, ntugire ikibazo. Ahita araseka. Urumva dukwiye kwiga guteza imbere ibyiza biri kuri bagenzi bacu. Maze niba uriye umunyu mwinshi muri uyu munsi, iminsi yose wariye umunyu mwinshi koko, ibyo bituma uvugana. Niba uyu munsi mugenzi wawe zinege nk'ahantu ikindi gihe cyose yarazi, ibyabaye byiza ntitwishima, hanyuma umunsi umwe gusa umuntu yakoze ikosa ritari ikosa ry'iteka. Mu bucuti ntabwo biri ngombwa. Hanyuma nagira ngo mbabwire ko ku badamu hari urugo rwubakwa n'amagambo atatu: A, B, C. A ni akeye kwakira, B ni bote ubwiza, C ni cuisine. Abagabo benshi bumvira urukundo muri serivisi, bakunda kurya ariko cyane ibyo abadamu batetse. Noneho umva madamu ubwo wavuga akazi ke ihangane basi byibuze rero mu cyumweru ujye mu gikoni basi. Abagabo ndababwiye ariko bakomera mu mashi, ariko ko abagabo benshi bumvira urukundo muri serivisi. Hanyuma abagabo nabo ugomba kwitoza ibintu byoroshye nka bitatu. Waramutse mu gitondo kandi waramutse murebana mu maso, ugomba kumureba mu maso waramutse. Mwari muzi ko bibaho kujya mugasinzira mugenzi wa karara areba kuri purasa kugeza mu gitondo atigeze asinzira, none kumubaza ngo waramutse byibuze ijoro ryakugendekeye ibyo bintu birahera. Hanyuma ikindi tubabarira, nta muntu n'umwe udacikwa udakora ikosa kuvuga ngo mbabarira ni ikintu cy'ingenzi. Hari abantu rero nta kuvuga ngo mbabarira kaburi igitenge cyangwa akamara iminsi ataha, nibyo bikorohera. Hanyuma ikindi ni ukuvuga ngo urakoze. Genda urumva ukuntu byoroshye. Umuntu yagushyira amazi muri dushe akagutegura imyenda y'ubwambare n'ifunguro rya mu gitondo, ntumubwire ngo urakoze. Yanakubwira ngo wambaye neza ngo n'amazi kandi ukabivuga wifuza. Ntekereza ko hari ibintu byoroshye tugiye gutekerezaho ukabikora. Ngeze ku bibazo byo gutekerezaho kandi ndasaba ko umuntu wese abitekerezaho ku giti cye. Sinsaba ko muri busubize, ariko umutima wiha igisubizo. Icya mbere, ibihe mumara muri kumwe biragushimisha. Ibihe umara muri kumwe biba bigushimisha. Niba ari yego ukutinda mu kabari, niba ari yego ukutinda gutaha, niba ari yego iyo uhari ukavuga, ibihe mumara muri kumwe biragushimisha. Icya kabiri, hari ubwo wumva umukumbuye cyangwa se umukumbuye, hari igihe wumva umukumbuye. Ikindi nanone, imibonano mpuzabitsina mukora irabashimisha mwembi. Imibonano mpuzabitsina mukora irabashimisha mwembi. Hari inkuru yasohotse ku gihe.com, ntekereza ko namwe mwayibonye, ivuga inkuru ya OMS, ivuga ko intanga z'abagabo ziri kugabanuka ku muvuduko uteye ubwoba. Ubu iyo ubonye abagabo batanu bari hamwe, babiri bose baba batabyara. Cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina barangiza vuba. Abagore babiri kuri batanu bose bafite ikibazo ko abagabo babo barangiza vuba. Biterwa n'iyi turi muri monde ya stress, ikiguzi cy'umugati cyarazamutse, bisaba gukoresha ubwonko. Iyo ubwonko bufite umunaniro ukabije, icya mbere gitsikabiri imibonano mpuzabitsina. Niba udashobora gukora imibonano mpuzabitsina byibuze iminota itatu, ukeneye wakuva, ukeneye umuganga. Kurangiza vuba biterwa n'ibikomere bitavuwe kuva mu bwana cyangwa se ibyo wanyuzemo biremereye, biterwa na stress ukoreramo, biterwa n'amakimbirane ari hagati yanyu. Iyo umugore akubwiye ngo uribwa
wiga ushobora guhita ubikire mu buzima bwose, kuko mu mutwe w'umugabo ntabwo bikwigwaho. Niyo akugereranya n'abandi bagabo ushobora guhita ubikire. Abadamu nabo iyo bakominika, iyo bavuze aho bavugira, bazabivugira rimwe imbere nka bombe ituritse, ashiduka kongera icyubahiro cy'umugabo atabizi. Ntekereza ko hari ibibazo byinshi biri mu mibonano mpuzabitsina. Abantu benshi rero kuko badashobora gukora imibonano mpuzabitsina inejeje, bashituza porunogarafi, kandi porunogarafi ntiyubahwa. Nta filime n'imwe itagira montage. Ibintu bakinye banyweye urumogi ntabwo uzabikinisha umugabo wawe cyangwa umugore wawe, ntabwo byashoboka. Biriya bintu ntabwo ari ubuzima. Ikindi, porunogarafi nicyo kiyobyabwenge ku isi cyica amarero y'ubwonko kuruta kokayine n'ubwo n'ibindi byose. Ntabwo urwo kubakwa na porunogarafi. Abantu bize gukora imibonano mpuzabitsina nk'uko babibonye muri porunogarafi, cyangwa se nk'uko abatinganyi bari kupromotinga ubutinganyi bwabo. Ntabwo igitsina cy'umudamu kijya cy'umugabo kijya mu kanwa k'umudamu, nta nubwo kijya mu kibuno cy'umudamu, kubera ko ari inyuma Imana yashyizemo imitsi ifunga imyanda n'iza no kwibonye. Iyo ukoze imibonano mpuzabitsina hariya hantu imitsi itikweto, nyuma y'igihe gito azaba yambaye impamvu, imyanda izaba yiza no kwibonye. Ibyo sinzi niba wakwifuriza mugenzi wawe. Murabizi ko abadamu benshi bagira ama infection menshi, hanyuma iyo ushyizemo sex ukayishyira no mu kanwa, mikorobe zizibika hano bizarangira urwaye kanseri. Ibyo mbabwiye kuri kuko birahari, ntabwo ari byo byiza. Dukwiye gukora imibonano mpuzabitsina iboneye. Nanone abaroma igice cya 26 kugeza 28 aravuga ngo dukoreshe imibiri uburyo itaremewe, tukagarura ingaruka zijyanye no kuyoba kwacu. Ingaruka zo ntabwo zizaba niba tubikora mu buryo butari. Imibonano mpuzabitsina ikorwa mu buryo butatu. Mugomba kuba muri umwe mu buryo bw'ubumana, amarangamutima adakomeretse. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo Kristo itorero ararikuyakuya azagisha ritagira ikizinga. Abadamu bagira imiterere yo gukora ibintu byinshi cyane, ariko nanone abagabo tubarusha gukunda imibonano mpuzabitsina. Abagabo bayikunda kuri 7% mu gihe abadamu ari 20%, kandi mu gihe cy'uburumbuke. Ubwo aba bantu bazahurira he? Bisaba ko muganira, bisaba kumutegura kugira ngo mugere ku mibonano mpuzabitsina myiza. Hari kimwe kiri mu mategeko hano y'u Rwanda gitangaje. Umudamu mwajyanye utateguye ashobora kukurega bakaguhana. Iryo tegeko rimuzi ko rihari. Gufata ku ngufu mu buriri n'icyaha gihano. Kuki bakizemo ni uko bazi kugira ngo bagomba kurengera ibyo navuga. Imibonano mpuzabitsina mukora mwembi yabashimisha. Mundebere uko uyu muntu ikavuga umutwaye inyarugenge wamugeza kuri 15 hari ugahita uvamo hasigaye wagendesha mu yagera inyarugenge akigukundara. None niba uhora umusiga kuri 15 buriya bizabivuze bite? Nanze mbazi ikibazo hano. Iyo umugore arangiza bimera bite? Amera nk'uwuzuye umwuka wera. Igihe umuntu agera akumva ubwo bushake, niba rero utaratitira ngo wuzuze, uyu munsi ndasaba abagabo mufasha abadamu banyu kuzuza, wuzure umwuka kose, biba ari byiza. Nacyo ni igikorwa cyo kuramya Imana. Hanyuma hari imishinga mufitanye y'ibyo muzakorera n'abasaza. Wishimiye imiterere ye, uba wumva wakora ibigushimisha, wumva wishimiye ko ari we yabaye umugabo wawe cyangwa umugore wawe. Hari ubwo ubona ko ukiri mwiza, wumva ushaka gukomeza urukundo nawe, yaba yarakinguye icyumba cy'ibanga
gusoma barasekeje baravuze ngo abadamu bavuga ngo bagire ibanga ngo barababeshe umudamu ashobora kubyara umwana atari uwawe ukazana umutamenya urumva batagira ibanga rikabije ahubwo bo bagira ibanga cyane noneho rimwe twagiye umuyobozi w'umurenge yari yarasezeranye aravuga ati ariko umwana amenywa na nyina ahantu hose uzasanga hapfuye umugabo ari mu kigero cya hasi uzicara urire ushobora kuba yose iyo atagukinguye icyumba kibangamiye ushobora kureba umwana utari uwawe ibibazo ndabizi byinshi kuranguza hanyuma ajya akakubwira utugambo tw'urukundo noneho mwumve babaze ikibazo kimwe noneho nifuza ko muza kukiganira mwaba muri hano cyangwa mutagira ni iki uwo mwubakanye aramutse agikoze wakumva ko ukunda ni iki uwo mwubakanye aramutse agikoze wakumva ko ukunda ndabasaba muze kukiganiraho ushobora kuvuga ati umpaye umwanya tukaganira nyeretse umutungo umfashije kurera abana uzi kugira ngo abana babeho hashize iminsi 3 nari kumwe n'umusore ni umuganga umudogiteri yarambwiye ngo pasi mugiye papa muri ijambo ritagira igisobanuro iriwe muri wa mwanya w'ibibazo n'ibyari byose navuze ndashaka kukurezima kuvuga ibintu bine biri gusenya ingo kuruta ibindi icyambere ni amafaranga ari gusenya ntabwo mwibuka ko baheruka gutora itegeko rivuga ko kugira ngo umuntu atandukane n'undi bagomba kuba byibuzeho hagati y'imyaka 5 kubera ko abantu benshi urukundo rwabaye imibare amafaranga yararumize hari umuntu aba mu rugo yikundira ibintu cyangwa ashaka aderesi aho kuba ariko mu by'ukuri nta rukundo amafaranga ni meza ariko amafaranga biterwa n'amaboko ayafite ikindi gisenya cyane ni ubusambanyi bumeze nabi yaba umugabo cyangwa se umugore ntawemerewe ntawe ufite uburenganzira bwo guca inyuma mugenzi we ikindi ni ugukunda icyubahiro bikabije uzi kugira ngo ube pasiteri mu rusengero ube na pasiteri mu rugo mu rugo bahore bitwararitse noneho ube umuntu yubashaka ku kazi iwanyu ukorera wagera no mu rugo nabwo abana bakagufata nk'aho uri wa rugo ku kazi gerageza ubumuntu nugera mu rugo ugerageza ubumuntu bizaba byiza kurushaho kugira icyubahiro ni byiza ariko iyo gikabije nabwo bishobora kuzana ibibazo ikindi ni ubwibone kuri mwembi nabyo si ibintu byiza Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen.